bimwe mu mbogamizi tugira ni ukunyurwa vuba. Dufite abarokore banyuzwe vuba. Mu by'ukuri unyuzwe n'iki? Ukurikije aho wumva wagera, wagezeyo. Ukurikije amasezerano Imana yaguhaye, warayakiriye, base tukureke unyurwe, ngaho ugenda unyurwe. Buri munsi ibigo by'amashuri birahinduka, buri munsi hazaho iterambere. Iyo nzu wari urimo ejo baraje bashyireho towa kubera igihe, ngaho nyurwa. Imana ntivuga ibiriho none gusa, ivuga ibya kera, ikavuga ibiriho, ikavuga n'ibizaba. Niyo mpamvu abanyamubiri iteka bashidikanya ku mvugo y'Imana, kuko Imana ivuga ibikuruta. Twongere dukomere Imana amashyi menshi cyane. Ndashimira Imana ubwo uyu munsi mwiza umugoroba tubanye muri gitaramo cyiza cy'amasengesho. Ndashimira kandi n'abayobozi, mu by'ukuri ntabwo ndiyabura kubivuga. Imana ibahe umugisha. Amen. Na Eliya wahoze aganira ijambo ry'Imana, nasanze nubwo byari bigeze hagati ariko harimo ibyo numvise, kandi na Imana imuhe umugisha. Nitwa Vedaste Ndakimana, si ubwa mbere ariko n'ubwa mbere nagera hano, ariko twarabanye ruguru. Uyu munsi rero nongeye kugira umugisha ko ngarutse aha ngaha. Reka rero igihe dufite tugikoreshe mu ijambo ry'Imana. Turasoma Itangiriro, ndifuza ko tubana kandi duhari. Amen. Amen. Tukaba hano duhari. Turasoma Itangiriro igice cya 28, turasoma ku murongo wa 15. Itangiriro 28, turasoma duhereye kuri 15. Dusome. Aravuze ngo, dore ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Amen. Amen. Murankurikira se? Mbaganirize. Dore ndi kumwe nawe, dore kandi nzakurindira aho uzajya hose, kuko ntazagusiga narakora ibyo nkubwiye. Imana ishimwe cyane. Imana irahambaye. Imana irahambaye, ifite imbaraga zose, ntiyitiranwa. Nta kintu na kimwe ushobora kugereranya n'Imana. Iyo dusenga, abatabizi batekereza ko turi gutera twaraza, ariko iyo dusenga twe tuba dufite icyizere cy'uko Imana dusenga ari Imana yumva, kandi ntabwo ari ukumva gusa, iranakora. Amen. Imana iriho. Imana iriho, ibonerwa mu byo yaremye, mu by'imbaraga z'ibyo yaremye. Imana iriho. Imana ishimwe. Imana iriho. Iriho. Kandi ni Imana iboneka. Imana iraboneka. Haleluya. Imana iraboneka. Ariko yabwiye Mose ngo ntabwo nakwiyereka mu maso, ntabwo nakwiyereka uko ndi, ariko nzajya nyuza kugira neza kwanjye mu maso yawe. Imana ishimwe. Kuri uyu mugoroba ndifuza kubaganiriza, nishaka nabivuga mpagaze gutya ariko mukabyumva. Ndifuza kubaganiriza ibintu nka bingahe, urase ndavuga bingahe, reka ne kuvuga umubare naza kutawugezaho, ariko ndifuza kubaganiriza ibintu biki bigaragaza umuntu uri kumwe n'Imana. Amen. Uri mu mugambi w'Imana. Dore ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Imana ishimwe. Imana ibana n'abantu. Imana ibana n'abantu mu bigeragezo byinshi abantu bagenda banyuramo. Iyo bari mu mugambi w'Imana babinyuranamo n'Imana. Ntabwo Imana itwohera, ntabwo Imana ibohera ngo nibagende.
ahubwo iravuga ngo nzagendana namwe muri urwo rugendo rw'ibizigo. Imana y'ibiri kumwe natwe, kandi Imana navuze ngo ni Imana ijya ibabarana n'abantu bayo kugeza ku rwego rw'uko Imana ibabarana nawe. Wababara ntiyishime, ikababarana nawe. Murumva Imana atari nziza? Nimuvuge ngo amen. Reka mbivuge kugira ngo dusoze, reka ne kujya muri byinshi. Kimwe, uyu ni Yakobo, yarahunze mwene nyina witwaga Esawu. Esawu yari mubi kugeza ku rwego rw'uko Imana yamwanze akiri mu nda. Imana irabitangaza, iravuga ngo nanze Yakobo, Esawu, ariko Yakobo ndamukunda. Akiri ataravuka ntawe uramubona, yavukanye urwango rw'Imana. Ntimumbaze icyo yamujije, Imana nayo ntiyagitangaje. Kimwe nuko Imana itatangaje icyo yakundiye Yakobo. Mu bumana bwayo ntawayibaza ngo urakora iki. Mu miterere yayo ntawayigisha impaka. Mu miremere yayo ntawayivuguruza. Kandi byoroheye Imana, haleluya, kugutabara undi agapfa, umwe agakena bavukana undi agakira, umwe akiga undi ntiyige. Byoroheye Imana kubigenza uko. Imana ni Imana itangaje. Kubimenya nicyo kibazo. Kubimenya nicyo kibazo. Yakobo naramukunze, Esawu ndamwanga. Ngo vuka Imana imwanga. Kandi bageze ku isi Imana ibatandukanya mu buryo bugaragara gutya. Umwe muha umubiri woroshye, undi muha umubiri wa cyoya. Yanyura ku muntu gusa akamenya utambutse, n'impumyi akamenya utambutse, nutabona akamenya uhise. Imana iratangaje. Ibaha imirimo itandukanye. Ndaza kugera ahantu numva shaka. Ibaha imirimo itandukanye. Umwe mugira umunyamahane menshi, abo muhigi, undi ngo imugira umunyamahane make, abiruhane rwa mama we akajya ateka. Mfite umuhungu, banza narabivuze, mu by'ukuri iyo yiga biramugora, ariko imirimo yo mu rugo arateka agakoropa. Ntawe babesangiye, mwegere ningiye gukoropa. Wowe kuri umuhungu hano akaba hari abakobwa, wajya ukora imirimo ya gikobwa ya gihungu, uwe bagakora imirimo bakobwa ati hoya tigiye nshoboye gukoropa, ati ntibajya bahakesha, ngiye ibi n'ibyanjye. Tuzamubaza amanota n'ibindi, ariko imirimo yo mu rugo afite gahunda ihambaye. Imana irema umuntu kwayo kandi ikaba ifite ikimuremeye, kandi nta muntu ushobora gupfa icyo Imana yamuremeye kitarasohora. Nubwo isi yakwanga, uyibeshwaho n'icyatumye uvuka. Haleluya! Nubwo isi itabishaka, Imana yigutuzaho ukahatura pe, ntawe ibajije. Ifite imbaraga, ifite imbaraga. Nimwikomera amashyi Imana. Imana rero iza kumuha umugisha nk'uko byanditswe, ariko hari ibintu bitanu ngiye kubivuga cyangwa bine bigaragaza umuntu uri mu mugambi w'Imana. Icya mbere, amen, Imana imuvukishiriza amabara atavuka. Mutese ko iki kinyarwanda kishimishe. Eliya yagiye ahunga mwene nyina, agenda imbokoboko, ntacyo afite, ariko urukundo rw'Imana ntirwamuvaho. Ngo ananizwa n'urugendo, aryama mu butayu bw'i Berisheba, ngo hari amabuye, nta matera, nta mukeka, nta gashuka, nta kiringiti. Ngo ananizwa n'urugendo rurerure, ndetse ngo haryamye aranasinzira. Mwumve, kugira ibibazo bingana bityo ariko waryama ugasinzira, ugahumurizwa naho uryamye kandi ari mu mabuye. Ngo aryamye abona urwego ruvuye mu ijuru rugera yarari, ngo ararota, ngo yumva ijwi rimuhamagara rimubwira aya magambo. Rimubwira ngo nubwo ugenda nk'uhunze, ariko ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose. Imana imubwiye aho izamurindira atarahagera, imubwiye ko izamuha ihumure ataraterwa, imubwiye ko izamukiza atarahura n'ibimwica.
imana ntivuga ibiriho none gusa, ivuga ibya kera, ikavuga ibiriho, ikavuga n'ibizaba. niyo mpamvu abanyamubiri iteka bashidikanya ku mvugo y'Imana, kuko Imana ivuga ibikuruta. Haleluya! Ivuga abantu utararambagiza, ikavuga abuzukuru nta niravamo. Imana ivuza abuzukuru higa muri primaire, Imana irahoho ibintu. Imana ibivanye, Imana ikavuga etaje nayo kwishyura inzu byabo. Imana ikavuga imodoka ntagira n'igare. Ntiwayibaza kuvuga kwayo nizo mbaraga zayo, kandi tugakomezwa n'uko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Amen. Ijambo Imana yavuze no kurisohoza izarisohoza. Nzakurindira aho uzajya hose, kandi aryamye mu mabuye ahunze, kandi uwahunze amuzi neza, n'uwo yagahungiyeho none ni wahunze. Yari afite ikibazo cyo kuburira amahoro mu muryango, kandi yarahavutse arahunga. Cyambere cyamubayeho rero nuko Imana yamuvukishirije amabara atavuka. Nayahe? Yarakangutse aravuga ngo Mana, ubwo ari uvuganye nanjye, nugendana nanjye ukampa imyambaro, ukampa ibyo kurya, kandi dore ngiye ntacyo mfite, numva umugisha, haleluya, ukampa ningaruka ahangaha, nzahubaka igicaniro. Imana iti dore ndi kumwe nawe. Aragenda. Reka mbabwire abakozi b'Imana, amen, zimwe mu mbogamizi ebyiri zituma umuntu atagera ku mugambi w'Imana. Twari tubivugana manza n'umushumba niba ejo niba atari ejo bundi. Intambwe ya mbere, imbogamizi ya mbere ni ukurambirwa vuba. Kurambirwa vuba, kunanirwa vuba, ntibyemewe. Biravuga ngo komeza, ukomeze paka ubwo ugihumeka bizakunda. Haleluya! Ubwo ugihumeka bizashoboka. Ubwo utarapfa Imana izakugezayo. Ubwo ugifite amaguru uzagerayo. Ubwo ugifite amaso uzareba ibyiza. Amen. Haleluya. Mukristo yabwiye Poloni, aramubwira ngo Poloni, wibeshye, iyo nguye mbabyutse, karagwa sinabyuka, mfite amahirwe n'ingwa nibwo nzaba mbyutse. Kandi ngo bari barwanye kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, ngo arananirwa, aravuga ati ningwa ndaba mbyutse, ningwa ubwo ngihagaze haracyari umwanya, ningwa ndaba mbyutse. Zimwe mu mbogamizi zitera umuntu kutagera ku mugambi w'Imana ni ukunanirwa vuba. Avaze muhumure, Imana yavuze izagisohoza. Nimuvuge ngo amen. Mwongere muvuge ngo amen. Kongera tuvuge ngo amen. Komeza. Ari ibintu nyumva, nkumva barokore nabibacagingamo, nkumva nabibatera. Amen. Sinzi bivuga ko mama mfite umuhungu wahere mu wa mbere atsindwa akajya komeza akamwe ati ntacyo bintwaye. Bana wowe utete nta kibazo, utsindwa ati kuraje neza. None bagize muri segonderi, niba bitakunze bwa mbere hari umunsi wa kabiri, niba ku munsi wa kabiri byanze hari uwa gatatu. Iminsi ntiyarangiye, komeza. Nyiribihe aracyagushyigikiye. Inzira imwe niba yanze hari indi. Amen. Niba inyanya zanze jya mu ntoryi. Nibyo, niba intoryi zanze jya muri karoti, isoko riracyahari. Avaze. Nibyo, winanirwa ko Satani adutegeye mu kunanirwa, kandi agusanga aho wananirwa avuga ati dore tindira ko yananiwe, dore ko yacogoye, ati nturebe.
Mukristo yasanze abagabo batatu bari basinziriye ku nzu. Abagabo nabo bari bafite ibibazo ko ngiye kujyana ntateguye ariko ntacyo. Ngo bari batatu, umwe yitwaga Buti, undi akitwa Ruhangara Ruhangara, undi akitwa nde? Ngo asanga baryamye iruhande rw'inzira, bari bafite akaga gakomeye, ngo banasinziriye, bari bafite ibibazo bine bikomeye cyane. Icya mbere, ntibari mu nzira. Icya kabiri, barasinziriye. Icya gatatu, baraboshye. Ibaza abantu basinzirira ku ngoyi. Ngo icya kane, ngo ntibemerwa kugirwa inama. Ageze arabaka ntibari mu nzira, baraboshye, barasinziriye, niyo bakanguwe ntibemera kugirwa inama. Ntabwo ati niko mwabagabo, uyu munezero mwawukuye ntimuri mu nzira, mubonye ibitotsi buri ku ngoyi. Ni nko kubona imbogamizi ya kabiri ituma abantu batagera ku mugambi w'Imana, ni ukunyurwa vuba. Kunyurwa vuba, kunyurwa vuba. Ngo birahagije, ngo tuzi kuririmba, ntimurabimenya, ngo tuzi kwigisha, ntaho uragera. Kunyurwa vuba. Dufite abarokore banyuzwe vuba. Mu by'ukuri unyuzwe n'iki? Ukurikije aho wumva wagera, wagezeyo. Ukurikije amasezerano Imana yaguhaye, warayakiriye, basi tukureke unyurwe, ngaho ugenda unyurwe. Buri munsi ibigo by'amashuri birahinduka, buri munsi hazaho iterambere. Iyo nzu wari urimo ejo baraje bashyireho towa kubera igihe, ngaho nyurwa. Kandi kunyurwa mvuze si kwa kundi gutera icyaha, ni ukutanyurwa urwego uri mu kumva ko ufite inyota n'ishyaka byo gukomeza kugenda. Bakubwiye kwiga, aho wize arahagije kweli? Baravuga Icyongereza ngo utakizi kandi warageze mu ishuri. Barakuba Igifaransa wagira ngo ntitubizi ikintu ibyo ari byo. Avance, komeza, imyanya iracyahari, komeza, amahirwe aracyahari. Amen. Komeza, ijambo Imana ivuze ntiripfa, ntabwo ribora. Ako muracyari hano? Mwavuga ngo amen. Mwavuga ngo amen. Arabwa ndose mwakwemera nkababohora. Butaramubwira ati ariko nge ndabona nta kibazo kiri hano. Nta kibazo ureba ati reka sinzire. Urasinzirira ku ngo yataye ahubwo ibitotsi bimerena. Ruhangara aramubwira ati ariko wa mugabo upfa iki natwe? Ikibindi cyose kigira ingata yacyo. Mwebwe mufite umubiri, mufite ibitekerezo byo gusinzirira ku ngoyi koko. Nimwakwemera nkababohora bati nushaka uzana imakasi ntitwemere. None se ko musinzira iruhande rw'inzira, ntimuzi kuwivuga nk'intare yanyura yabasanga musinzira akabacamo kabiri? Undi ngo aramubwira ati ariko wa mugabo ibi bintu bizanye n'inzaduka. Atuhereye kera atuhereye kera kose tunyurwa no kurya idodo tugahaga. Ati ubuzima turimo duhora twishyura, ntabwo turigera tuguza. None rero ubuzima buratunyuze, burabanyuze koko. Mukristo aravuga ati ariko nubwo mwanze ko mbabohora, muri mu kaga gakomeye iyo mwemera nkababohora. Bimwe mu mbogamizi tugira ni ukunyurwa vuba. Ngewe ahantu ni ntaho, ndifuza kugera ahantu harutaho ngeze, nyamara nawe niko bimeze. Nimuvuge ngo amen. Kandi dufite amahirwe, twavuganye n'uhatugeza. Dufite amahirwe, dusenga utujyana. Dufite amahirwe, tubana n'ushobora byose, ntajya ananirwa. Iyo avuze biraba, yategeka bigakomera. Kandi ngize umugisha ko ndi kuganira n'abantu bakuru. Nimuvuga ngo amen. Yakobo aragenda ageze kwa Labani, yariganijwe ibihe 10 byose. 10 ibihembo yagahembwe bakabimuriganya bigeze mu biganza. Bwacye mu gitondo akazinduka kongera kuragira akahura.
imisengo bakayitwara, kamwe ati nta rindi bara risigaye kweri, natse kasigaye ibibamba. Ejo ibibamba byavuka bakabimwaka, ntiyivumbura, akavuga ati nzakomeza iki Imana yambwiriye i Beteli, nzagicyura. Haleluya! Avance, wicika intege, winanirwa. Yakobo yarakomeje ngo kugeza igihe abyara abana, aracakazwa, arasuzugurwa, n'abana yabyaye ntiyabiyandikishaho. Sebukwe akamubwira ngo nta bana naguha, ko ari njye wababyaye, si abawe. Ko abana ari njye wababyaye, uzabatuza he? Abana ko ari njye wababyaye, uzabareresha iki? Abana ko ari njye wababyaye, uzabigisha n'iki? N'abanjye. N'abana barabamwaka, ariko arakomeza arabyara. Kandi umva ikintu cyari kirimo, mureke mbahanurire ibintu bikomeye. Nubwo Labani yabatwaraga, kwari ukubitiza, ntabwo barabe. Hari igihe Satani agukina ku mubyimba akitiza ibintu, ariko burya sibye. Ni umurage wawe, ni umugisha wawe, ni amahirwe yawe. Haleluya! Arabyitiza. Kandi bituvuga ntabwo ari ugutera twaraza, ibi ni ihame. Imana yacu ni inyamahame. Aho kugira ngo ijambo yakubwiye ridasora, isi yayivanaho. Ariko Imana ntabwo igita agaciro. Mwavuze ngo amen. Hari imvugo ntoya tuvuga ngo mu bintu Imana idashoboye, ngo ndishoboye kubeshya. Umva ayo magambo y'amacantege, amagambo magufi. Ni iki kindi se? Ngo mu bintu itakora ngo ntiyabeshya. Ntijya bitekereza muri kamere y'Imana ibyo ntibibaho. Hizi ko bikorwa, ahubwo itangazwa no kubona umuntu wabeshya. Imana ni nyakuri, ikubwira ikintu yagipanze neza, ntigihuzagurika. Ikubwiye ngo uzabyara, ibizikuramo ntabwo ibibona. Ikubwiye ngo uzakomera, ibikoroshya ntabyizi. Ikubwiye ngo abana baziga, tayari baziga. Haleluya! Nibikubwiye ngo uzaba muri urwo rugo, ariko mwikagira Imana, wowe uzarubamo. Nubwo ibishaka kutarubamo bihari, Imana ntibireba, irareba icyo yavuze gusa. Mwongeye mwirambura ibiganza rero. Niba turi kumwe nimuvuge ngo amen. Nimwongere muvuge ngo amen. Abavuganye nayo muvuge ngo amen. Kibyo. Amen. Imana Yakobo ngo bukeye ngo yarageze habi. Hari igihe umuntu agera habi, n'abandi bantu bakamenya ko yageze ahantu habi. Ngo afata inkono ebyiri, arazishishura, azisiga amabara ngo azishyira ku kibumbiro, niko birivuga. Arangije ngo arambura amaboko, ahamagara Uwiteka. Yibutse Imana ko yavuganye nawe aryamye mu butayu. Aravuga ngo ndambiwe agasuzuguro ka Labani, kandi wavuze ko uzampemba. Mpemba. Mvuga ngo amen. Nyibuka Mana, unyibuke. Ngo Imana mu bumana bwayo ngo yohereze imfizi zivuye mu ijuru. Sinzi uko zaje, nta mwanditsi wabivumbuye, ngo zimanukane intanga za ya mabara yarasigaye. Kandi yari yamubwiye ngo imisego byose byararangiye, ngo hasigaye ibitobo. Ibitobo sinzi uko bisa, ni kabutindi yatekereza ko zitavuga kugira ngo bamunanize. Kandi aho ni umugisha wabera ubupfunditse, aho abantu badatekereza ko wawugobotora, aho isi bene data. Rubyiruko dufatanye iki? Aho byarangiriye, aho Satani agutegeye kugiye kurambirwa, aho Satani akubwira ngo inzira zose zarangiye,
niho Imana itereka ibanga. Yomba nta diplome ba meze nk'igipapuro ugendana, akazi kanze, inshuti byanze, abakomeye banze, abo uhamagaraga batakikwitaba, wakohereza message ukagira ngo yagiye mu kirere, kugeza ubwo Satani akubwira ngo Imana irakuretse. Aho niho Imana ibitse ibanga. Kandi sinzi umuntu mbanuriye muri iri teraniro, ariko hari umuntu Imana itabariye kuri iyo nkombe. Nimuvuga ngo amen. Nta bavandimwe, nta nshuti, nta miryango, nta diplome, mu mvumba wakunguse, abana bakubaza ngo biragenda bite, umugore n'umugabo bakora inama itarangira. Aho niho ibanga ry'ubutabazi ribitse. Amen. Aho niho ibanga ribitse, aho niho ibanga riri. Ubona abaturanyi bose bagiye kugushungera, ubona ugiye guhinduka kabarore kandi warabanye n'Imana. Yakobo ntiyacogora, aravuga ngo aya mabara wabwiye mu buryo bw'umubiri ntayaboneka, ariko Imana yavuganye nanjye irayafite. Nimuyirambura ibiganza, Imana irayafite. Nimuvuga ngo Imana irayafite. Nimuvuga ngo Imana irayafite. Haleluya, sema haleluya. Amahirwe isi idafite Imana irayafite. Amahirwe imiryango itaguha Imana irayafite. Amahirwe atari muri diplome Imana irayafite. Amahirwe udafite iyo uvuka. Imana duhamya, Imana tuvuga, Imana twizera, Imana dusenga tukirirwa imbere yayo, ifite amahirwe ahishe inyuma yandi. Imana ngo irambura ukuboko. Nimuvuge ngo amen. Mbereka akantu. Amen. Muracyari hano? Sa n'ugira ucya n'abakawe. Ngo Imana irambura ukuboko kwayo, amaso ya Labani ntiyabimenya, Imana iramuhumya, ngo iterura umukumbi. Ngo iterura umukumbi mu mukumbi, izana umugisha mu mugisha, izana amahirwe mu mahirwe, ibyambura Labani mu neza, nta mucamanza, nta mwavoka, nta dasoneka. Imana irabizana. Haleluya. Ngo itereka mu biganza bya Yakobo. Yakobo ngo amaso yareba ibyiza. Ndagusengeye muri uyu mugoroba ngo Imana ihe amaso yawe kureba ibyiza. Urakura, umaze gukura ngo yibwira ko igihe kigeze ngo atahe. Amen. Iyo uri kumwe dore ndi kumwe nawe, dore ndi kumwe nawe, kandi nzakurindira aho uzajya hose. Icyambere nababwiye, iyo umuntu ari kumwe n'Imana, amen, Imana imuvukishiriza amabara atavuka. Inyanya ziroroshye kuzitereramo imbere. Ibi nizabivuga ngarutse. Haleluya. Imana idaharara ngo ihararuke, Imana itadutererana, Imana idutabara ntiducyurire, ngo ikubwire ngo iyo utangira, ngo iyo ntahaba, iyo ntagutera inkunga, iyo ntakwishyurira, iyo ntagufasha, iyo ntakwigisha, iyo ntakwambika.
Imana ntigira uwo mutima. Biravuga ngo kubw'umutima w'imbabazi w'Imana yacu nicyo kizatuma umuseke udutambikira. Imana ntigira abanura ku butoni. Imana igutabara itakubajije aho uvuka. Ntibaze imiryango niyo, ntikubaze CV, kakugirira neza Imana. Ariko ubona neza Imana mwagiye mubona. Icya kabiri kigaragaza umuntu Imana ivuze ngo dore ndi kumwe nawe, baravuga ngo Imana nyiribihe irangiririza ibibazo aho byatangiriye. Bashumba bakozi b'Imana banyamasengesho, isezerano rikomeye Imana iri guhera mu ruhame. Kuko ihererana ni zimwe mu ntege nke zanjye. Ngwino ngubwire icyo nzagukorera, umugore wanjye atumva tugashwana, mfite ubwoba. Uyu agakora ikintu yihishe ngo umugore atabimenya, urugo rugasenyuka. Imana nta bwoba ifite, nta nubwo izagira. Ntawe batanguranwa nawe. Haleluya! Ikuye ibintu bikomeye mu ruhame kugira ngo abantu bazamenye ko ari Imana. Ibikora n'ubu utabivuga, ababyumvise bazavuga ko ari Imana. Imana ijye yishakira ubuhamya, yo ubwa ijye yihamya. Imana, haleluya, ntabwo imanurwa no gutanga amasezerano yoroshye, kandi Imana irangiririza ibibazo aho byatangiriye. Ndabarahiriye, aho umuntu yaririye amarira agatemba, Imana ikora ratuni ikamugarura ku isoko yaho yaririye n'abamurijije, akahasekera bakavuga ngo ni Imana. Cyangwa muhane ikiganza, muhe ikiganza basi, mubwire ngo Imana irangiririza ibibazo byawe aho byatangiriye. Sema haleluya! Aho wasuzuguriwe, aho watukiwe, aho wambariye ibara, aho witiwe amazina, aho wakeneye, aho warembeye, aho ngaho Imana igusekereza aho wariri kugira ngo bimenyekane yuko Uwiteka ari we Mana. Bimenyekane ko Uwiteka ari we Mana. Nimuvuge ngo amen. Imana ni ndende, ntabwo Imana ifite umwanya wo kugaburira intoryi, ikuzanira kado y'inyanya izo zabora. Ntabwo ifite umwanya wo kuguha kado ya voka, yagushakira n'ikimboteri cyo kubishyiramo. Imana igupfunyikira impamba yitwa zahabu, ukayirengana imisozi. Haleluya! Imana itanga ibitabora. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Mutesi iryo jambo ryurikuye he? Ko Imana irangiririza ibibazo aho byatangiriye. Igitabo cya mbere cya Samweli, muhere ku gice cya mbere, murasanga uwitwa Hana yarasenze afite ibibazo bine. Ikibazo cya mbere ni ikibazo kiri muri abantu batabona, cy'ubugumba, umutima warashize, kandi ibyo mu bandi ntabwo wabimubonaho, ariko afite ikibazo mu mutima. Munkurikire mwumve, muvuge ngo amen. Twongere tuvuge ngo amen. Twongere tuvuge ngo amen. Ikibazo cy'ubugumba, nta myambaro wamuha ngo anyurwe, nta modoka, nta nzu, icyo akeneye n'umwana. Cya kabiri yari afite ikibazo cya Elukana umugabo we. Iyo yateraga intambwe ngo ajye mu gusenga, Elukana yahitaga amuga ati ujya kugora Imana, nkurutira abahungu 10, kandi reka nta murutira n'umwe. Arajya kwa Penina byare. Kandi abantu rero ntibazi imbaraga ziba muri Elukana, niwe mubi kurusha Penina. Kuko Elukana ntashobora gukingura umuryango ngo wegera Imana iri, ahora kubera urukuta iteka.
ariko Penina ndamukunda, ndabaheruka ba Penina. Penina aragusunika ugasenga nawe utari busenge, akakwegereza Imana kuko Imana ari ishobora byose. Ahubwo ariko nkawe urabyibushye gusa, nta mwana ugira, wirirwa urya inyama, mwenda wose ugezweho niwo ugura, wabuzwa n'iki kubikora? Nta mwana ugira ngo murabisangira, ntawe usigariza. Ariko ubundi Imana yawe ibahe Imana uhora usenga itagutabara guhindura ubwo buzima ni Imana ki? Uzi ko umuntu akubwira ijambo kararutariye kandi ibiryo bihari, ariko Imana waraye imbere ikavuga ngo nibutse ko wasenze, wavuze ngo amen. Buriya rero kugira ngo umurokore agire Elukana yagira Penina, ariko iteka tubona Penina kare ikibazo kandi avuga ukuri. Penina agira ukuri kurusha Elukana. Elukana ni indyarya mbi, aguha igitenge kandi ukeneye umwana. Niko bimeze. Unakambwa ati niba guha igitenge ujye witegura ko nupfa bizazungurwa n'abandi. Iyo Mana ihora ugishiro wazayibwika guha umwana. Umunsi yacitse Elukana, ariko Imana ishimwe, umunsi yavuye imbere ya Elukana yageze imbere y'Imana ngo agenda mu gihe kitari cyo kugenda, ngo akajya avuga iminwa ikanyeganyega gusa, kugeza uyu mutambyi yamubwiye ngo uzageza ryari isindwe ryawe. Cyo ni ikibazo cya kane cyo kutagirira umugisha ku batambyi kandi arabahesha b'umugisha. Undi aramubwira ngo ntabwo ndi umugore w'ikigoryi wo kuzinduka mu rwagwa ngo nze gutura imibi mu rusengero, ahubwo ni ubwinshi bw'umubabaro wo mu mutima zanya agahina nje kugasuka imbere y'Imana. Eli aramubwira ngo umva, haleluya, genda amahoro, subirayo, Uwiteka Imana wasenze aguha iby'umutima wawe wayisabye. Abari kumwe nanjye muzamure haleluya, nimwongera mutera haleluya. Taha la besini mole boneva shenita la sini mole Imana ifite umugambi, ifite intego yo kurangiririza ibibazo aho byatangiriye. Mujye muri biganza mushimire kandi ubwira bivuze, irabivuze ibibazo aho byatangiriye. Aho subirayo ejo Penina atazagira ngo hari undi wamugutije. Subirayo Elukana atazagira ngo waramwibye. Subira hahandi kandi Uwiteka kwibuke aguha icyo umutima wawe wasabye. Ngo agezeyo arasama, Uwiteka aramwibuka. Imana ni kwibuke, Imana iramwibuka ngo asama inda y'umwana w'umuhungu amubyaye. Haleluya. Ngo amwita Samweli. Aravuga ngo nihimbazwe Uwiteka kuko yambaye icyo nari naramusabye. Amena. Aravuga ngo Uwiteka arica agakiza, ashyira ikuzimu agakurayo. Abari abatindi ubu barasirwa hejuru. Haleluya. Aravuga ngo muzongera kuvuga iki kandi? Muzongera kuvuga iki kandi? Ibyo rero ntabwo yabivugira Kayonza. Ibyo ntiyarivugira cyane. Naho tuvuga ati Uwiteka ndagushimiye ko mu maso ya Penina umpaye konsa. Kajya mureba ashaka ati nanjye ndaryama ngasinzira ngoswe n'amanzi. Tuhimbazwe. Imana yakuremeye ishimwe. Imana yakuremeye ishimwe. Kandi kuhawe n'Imana ntawe umwaka. Uhawe n'Imana ko ari ntawe umwambura. Imana irema ishimwe mwayikomeye amashyi. Hari igihe umuntu ababarira mu muryango agahinduka iciro ry'imigani. Mu nama z'ubukwe ntuhamagarwa. Umwana wa Muyomba yashingiwe rekata. Twigeze dutaha ubukwe nibwo bwa mbere nabibona. Kubera umuntu wari ufite ibigeragezo. Baramubwira ati mva rero wowe ati twakoze inama.
muri iyi nama harimo abarozi baduhagurukiye none, kandi nukuri ko seri shangazi w'umukobwa, wowe uzagenda ujye mu gikari ucunga ubushera, ucunga ibiryo, ube hafi, uzabe maso, nurangara bakaturoga ibintu niwe tuzabibaza. Dukurikije icyizere tukugirira, uzarinda ibiryo, ntaza amafoto, ntaza ubukwe. Kumbi bagiye kumuhisha kubera ubuzima arimo, batabasirimu bataza kumenya ko dufite umuntu nk'uyu mu muryango. Noneho nawe rero ari muri Haleluya, Imana rero abimbwiye ngo bazangirira icyizere cyahe, baraguhisha ngo icyizere, uraza ku ifoto se hari igiseke uhabwa gabanya. Imana rero abimbwiye ngo irantabaye, ngo muyimpere icyubahiro, ngo umuryango wareteranye ngo bangirire icyizere, baraguhishe. Nukukubika, nukuguhisha bati uyu muntu kwe, uyu muntu murabona na mwese mwambaye neza, mwese murarimbye, uyu muntu ugaragaye mu munsi w'ubukwe, mwashatse hano tumuhisha, mwese tukamuremera akazi. Bura no kukuremere akazi nyine, poste yawe ati yaguhagararira urinda abarozi. Umuntu akaba yagira ngo ariho kandi atariho. Burya nta kuba babuze ahandi bagushyira, babuze uko bakubuza kuza mu bukwe, avuga ati tuzamubuza yahageze. Ntiwamuburiza we ntiyabyemera, muzamubuza yageza. Uzirirwa uwo muntu aroga kandi ari gukubita isaza abarozi, avuga ati mwakenera Yesu baje. Umuntu wese uragize arajya avuga ati nakubonye. Unaza ati n'uyu nguyu nakekaga. Imana nyiribihe muvuga ngo amen, igirangiriza ibibazo aho byatangiriye. Muvuga ngo amen, mwongera muvuga ngo amen. Dore ndi kumwe nawe kandi nzakurindira aho uzajya hose, kuko ntazagusiga, ntarakora ibyo nkubwiye. Imana igiye kubafukurira amasoko, Imana igiye kubafukurira amasoko, Imana igiye kubafukurira amasoko. Amen. Kubwira umuntu ngo azarya hajya asigaze ari guca inshuro biragora. Imana igiye kubaremera amasoko kugeza muzarenga urwego rwo kwifasha mufasha abandi. Nimuvuge ngo amen. Kandi muri iri torero muzagira amakampani, kampani zizabamo kampani. Ndabishimira Imana. None ni tariki ya kangahe? Ya 4 z'ukwezi kwa 8. Imana igiye kubaremera amasoko, kandi bamwe muri mwe muzagira amakampani akomeye, ko Imana ari ikomeza abayo. Haleluya! Imana igirangirira ibibazo aho byatangire. Kamvuga icya gatatu nsoze. Bimwe mu bimenyetso bigaragaza kandi kuri kumwe n'Imana, nuko Imana igukiriza mu biganza by'abanzi bawe. Mu biganza, mu maboko yabo. Nta mwanya Imana ifite, nuzabikubwira nta kundi twabigenza, ni intege nkeya zo kuguhisha abanzi ngo ujye kwihisha. Imana se ifite imbaraga zo kugukiriza mu biganza by'abanzi bakureba. Amen. Ngwino nyegera, nawe nyegera, wateye Haleluya. Nawe nyegera protocol, nawe nyegera. Dukora uruziga, wowe ujye mu hagati, mufatane mukora uruziga, mumushyiremo hagati. Ngiye Imana igukiriza mu biganza. Anyuzwe kuko ngufite n'amahoro, ndashima cyane ko yanonye akashyigikira. Ndeba hirya, ndeba hino, urukundo rurangose. Dawidi yahunze se, ahunga bene wabo, ahunga Sawuli, ngo aragenda agwa mu gico cy'Abafilisitiya. Dawidi
baravuga ngo nguyu twashakaga, bamudutumye turamushaka, bamufatisha amaboko. ngo aho bamufatiye ngo hari mu kabande, nta muntu n'umwe wari kumukiza, ariko yari kumwe n'Imana. Batabizi bitwa no kutabimenya. Nta bwenge, nta mbaraga na zimwe zagukiza usibye Imana. Imana, Imana, Imana. Imana. Haleluya. Amen. Dawidi ngwera bamubonye avuga ati turakubonye kandi niwe twashakaga. Ni wowe Dawidi mwene Yesayi watumye Abisirayeli bakoma indirimbo, utuma Abafilisitiya bagera bapfakazi. Turakubonye, none tugiye kukwica. Dawidi ngo araceceka agati ntabwo mwanyica. Turakubonye, ngo Imana itera imitima yaba ngaba gusubiranamo ubwabo. Bate ntabwo Dawidi twamwicira mu kabandi, umuntu w'intwari w'igihangange, nimuze tumujyana n'Abafilisitiya bateraniye, abariho tuzamwicira ubwo twamufatishije amaboko nta wamudukiza. Kumbi iki nicyo gitangaza Imana ikoze cyo kutamwicira mu kabande, ahubwo arajya kumwiciraho rubanda rwose, kumukirizaho rubanda rwose ruri. Ngo baramuzamukana, munkurikire, baramuzamukana, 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 baramuzamukana. Dawidi ngo yibwira Imana. Kwibwira Imana ni ugufata umwanya ugatekereza ku mbaraga zayo. Nta korari, nta mubwiriza, ukibwira Imana wicaye gusa. Imana, Imana ni iki kiteye kunkiza ntibanyicire mu kabande? Ko bari bambonye kuki batanyishe? Ngo yibwiye Imana, ngo umutima urabira, ngo ararira, ngo arize, ngo aho baba nibimwira, ngo agera imbere y'Abafilisitiya. Umutware w'Abafilisitiya mubonye arabwira ngo nimuhagarikiraho. Dawidi mwene Yesayi ndamuzi, namwe muramuzi rubanda. Agira ukuboko, Imana igishyigikira. Ni umurwanyi, ni umunyentambara, kandi Imana ibana nawe. Ntabwo mwebwe ubwanyu mwazana Dawidi mu maboko, ntabwo byakunda. Nimurekure uyu mugabo mujye gushaka Dawidi aba ari we muzana. Imana, haleluya. Haleluya. Mu maboko na yahe maboko Imana itagukiza? Ni ibihe biganza Imana itakuvanamo? Muwe mugambi wa Satani Imana itakurokora? Paulo yaravuze ngo bene data, ridushaka ko mutamenya amakuba n'ibyago byatuberaho muri Aziya, ko twaremererewe cyane, tukiyeba tukibwira ko duciriweho iteka ryo gupfa rwose. Aravuga ngo twibwira ko duciwe burundu, ngo ariko yaturokoye urupfu rukomeye ruryo, nanone iracyaturokora, kandi twiringiye yuko izakomeza kuturokora. Imana, Imana, Imana. Nimuyikomera amashyi Imana yacu. Wowe wananirwa, Imana ntinanirwa. Inshuti zananirwa, Imana ntinanirwa. Irihariye. Abanyabwenge bose bagira aho bagarukira, bagira aho bagarukira, bakageraho bakavuga ngo hasigaye Imana. Batabivuga bikaguma mu mitima yabo, ariko bose baremanywe kudashobora byose. Imana yo yihariye ko ari Imana ishobora byose. Nimuvuga ngo amen. Irihariye n'Imana ishobora byose. Irihariye muri iri teraniro n'Imana ishobora byose. Muremera ko Imana ishobora byose? Dore ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Imana iri kumwe nawe, Imana iri kumwe nawe, Imana iri kumwe nawe, Imana iri kumwe nawe. Muhaguruke dusenge, muhaguruke dusenge. Imana iri kumwe nawe. Mufatane ibiganza dusenge, muzanye ibiganza dusenge. Imana iri kumwe nawe.
haleluya. Imana iri kumwe nawe. Ubimubwire, niba adafite ikindi cyamuzanye umubwire ngo humura, Imana iri kumwe nawe. Abantu bazasigarayo ndizasigara, abantu bazananirwayo ntiginanirwa, amafaranga arashira ariko Imana ndishira. Haleluya, haleluya, haleluya. Abantu bagira intege nkeya ariko Imana ntigira intege nkeya. Abantu bavuga ibyo badashoboye gusohoza ariko Imana ijambo ivuze irarisohoza. Nakumenye ntarakurema kwezi utaravuka, ngushyira ku muhanda uzahanurira amahanga. Humura kuko ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose. Imana yavuze ibyo izamukiza atarabigeramo. Imana igutabaye utaragera mu biguhungabanya. Haleluya. Imana igusubije, iguhojeje utararira. Imana iguhaye ihumure abanzi bataragutera. Dore ndi kumwe. Ababyizera nimuzamure haleluya. Dore ariko uri kumwe n'Imana wabiki? Inda gutera ubwoba niki cyaguhungabanya? Ntuzaseba, wari busebe ntugisebye, wari kwangara ntucyangaye. Mana turagushimiye. Musengerane, musengerane, musengerane. Mana turagushimiye uyu mugoroba uduhaye. Uratubwiye ngo uri kumwe natwe, uri kumwe nanjye, nta gushidikanya. Ibyo nabyizeye. Uvuganye n'uyu mugabo, uvuganye n'uyu mubyeyi, uramubwiye ngo dore ndi kumwe nawe kandi nzakurindira. Mana urakoze, Yesu urakoze, turagushimiye urakoze. Tambuka, Imana iri kumwe nawe. Komeza inzira, Imana iri kumwe nawe. Winanirwa, Imana iri kumwe nawe. Wicogora, Imana iri kumwe nawe. Wikwiganyira, Imana iri kumwe nawe. Nubwo Labani ariganya, Imana igiye kumwaka ibyawe. Ibyawe umwanzi yitije, Imana igiye kubigusubiza. Yo! Haleluya! Amahirwe yawe umwanzi yitije, Imana irayagaruye. Ubuzima bwawe umwanzi yitije, Imana irabugaruye. Ibitwenge byawe umwanzi yitije, Imana irabigaruye. Mana turagushimiye. Yesu tukuramburiye amaboko mu izina rya Yesu. Tugushimiye ko uduhereye umugisha, uduhereye umugisha mu maboko y'abanzi, kandi ukaba urangiririje ibibazo aho byatangiriye. Aho uyu muntu yatsindiwe niho atsindiye, aho yahuriye n'ibimuhungabanya niho umuremereye ibyishimo, kuko ari nta jambo uvuga ngo rihere. Tugushimiye ibyo ukoze, tugushimiye ibyo ukoze, tugushimiye ibyo ukoze. Icyubahiro n'ikibi cyawe, icyubahiro n'ikibi cyawe, ubutware n'ubwawe, ikuzo ni ryawe. Kwiye gupfukamirwa, kwiye gushyirwa hejuru, kwiye gukomerwa amashyi, kwiye kuvugirizwa impundu. Uwiteka niryo zina ryawe,
urahambaye. Abumva Imana muzamure haleluya. Abumva Imana iri kumwe nabo mutera haleluya. Mana urakoze, Mana urakoze, Mana urakoze, Mana urakoze, Mana urakoze, Mana urakoze. Turatuye ngo urakoze, turavuze ngo urakoze, turagushimiye tuvuga ngo urakoze. Urakoze Yesu, urakoze Yesu. Kuri uyu mugoroba urakoze, kuri gicamunsi urakoze. Mana urakoze, agaciro duhaye turakagushimiye, ibyacu tugaruriye turabigushimiye, ibyiringiro duhaye turabigushimiye. Tugukomeye amashyi, tukuvugirije impundu, tubisabye Imana tubyizeye mu izina rya Kristo Yesu, amen. Twongere dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane, tuyivugirize impundu. Amen, amen. Murakoze. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha.